Yo, urabizi se. Noneho Jojo agiye gusarira rimwe. Jojo, ibibazo bigiye kumuzira ku buryo noneho azabura n'ahantu yitsimbaho gatoya. Jojo, ibibazo bigiye kumwirundaho ku buryo noneho agiye no gusara. Ese Gahima yaba yarateye Dete inda? Ese Gahima yaba agiye kugira umwana kwa Dete? Guys rero, nkwaye ikaze hano kuri Venkey Panel mbere yo kugambira wabyo hageze. Ndagusaba kugira ngo ube wakora subscribe maze dukomeze tugendane mu zindi bendetse nsuzu za filimi yacu ibanga. Jojo ntagaze ukuntu yabyitwaramo amaze kumenya ko Dete atwite umwana wa Gahima. Jojo ntago afite uburyo yitwaramo amaze kumenya ko Dete yamaze kugafatisha ku mugabo we. Ese guys, wowe iyo urebye ko filimi yacu ibanga iri kugenda ifata indi ntera, ubona iri kugana he? Ese guys, ko tuzi ko Gahima yemera Jojo bya danje, ese yaba agiye kumuhemukira ku buryo agiye no kumuta? Ese Gahima ubona yahemukira Jojo ku buryo yamusiga? Guys rero, niba uri umukunzi w'ibanga wowe icyo nkusaba ni ukugira ngo ubakora subscribe no kuri Venkey ndetse unatanga ibitekerezo byawe, wambwira ukuntu wiyumva kuri filimi yacu ibanga. Dete na Gahima bakomeje kuba bagirana umubano wihariye. Dete na Gahima bakomeje kuba bagirirana agakungu kadasanzwe, kandi Gahima abizi neza ko afite umugore ndetse umugore umukunda cyane ndetse umugore umufuhira ku buryo n'ubuzima bwe yabutanga. Ese guys, Gahima we mubona atari kugenda yihemukira gake gake? Ese Gahima ni ngombwa kugira ngo abanze yaterinda ku ruhande nibwo azabona umwana? Ese guys, ubona Jojo amaze kumenya uburyo none Gahima yamuciye inyuma, ubona Jojo yabyakira ute? Ese Jojo uratekereza ko amahane ge Gahima yamukira? Guys rero, biragoye ko Jojo waza umubesha ibindi bindi wamuciye inyuma. Biragoye ko Jojo waza uri kumukinaho waramuciye inyuma. Ese guys, mubona Gahima kuri ino nshuro atarihemukiye? Ese ubona Jojo namara kumenya neza ko yamuciye inyuma, ubona azongera kumukunda nk'uko namukundaga? Guys rero, wowe icyo nkusaba ni ukugira ngo ntuzabure kuri episode ari yose filimi yacu ibanga cyangwa The Bend Since ari yose filimi yacu ibanga. Killerman we akomeje kuba yinjirira Queen ngo arebe amakuru yamukuramo y'umukunzi we. Ubu narwo tumaze kumenya ko James ataziranye na Queen. Tumaze kumenya ko Queen atarahuraho amaso ku maso hamwe n'umusheri we James. Ese guys, murabona aya atari yo mahirwe yo kugira ngo Killerman yinjire noneho? Ese Killerman nono mubona zinjira ute, kandi mu gihe tuzi ko James akivugana na Queen? Ese Killerman azabigenza kugira ngo abe yaje mu mwanya wa Queen? Ese Killerman mubona azagera akajya mu mwanya wa James ku buryo akundana na Queen? Guys rero, icyo nkusaba ni ukugira ngo nuhubure kuri Ben Sense yose ya filimi yacu ibanga cyangwa se episode yariyo yose ya filimi yacu ibanga. Killerman wakomeze gukusanya amakuru yariyo yose kuri James. Killerman akomeje kwinjira kwinamo kuramo amakuru ya James ngo arebe ukuntu yazamusimbura, kandi Killerman turabizi ko nawe nta mikino agira. Ikosa yakoze ni ryo kuba yafata irembo ku muntu bategeza bakundana. Ese Killerman kuri ino nshuro yaba agiye kugaruka ari James? Ese mubona Killerman byaba bimubereye? Ese mubona ikintu yaba akoze ari ikintu cy'abagabo? Ese Killerman ashimuse James akaza mu zina rye, mubona bamwemera? Ese ubona Queen yemera ko ari we James? Guys rero, icyo musaba ni ibitekerezo byawe, ubundi tukagirana inama tukaganira kuri filimi yacu ibanga, ukambwira ukuntu uba wiyumva kuri filimi yacu ibanga. Killerman waracyari mu byago? Killerman ibyago yishyize muri agazi ukuntu yabyikuramo kano kanya? Killerman ntagaze inzira yanyuramo kano kanya ngo abone ukuntu yinjirira Queen babe bagirana undi mubano wihariye? Ese ubona Queen we yapfa kumwemerera kugira ngo bakundane? Icyo nkusaba ni ukugira ngo nubure kuri episode ari yose filimi yacu ibanga. Guys rero, murabizi ko filimi yacu ibanga iri gufata indi ntera. Ese wowe
ubona kiramani kawugiye kuri Queen ubona namara kuhuguka akajya guhura na Teresa mubona papa we bizamugwa neza ese ubona papa wa kiramani we azabivuga hiki ese mubona papa kiramani afite urambe rwo kuba yabuze umuhungu we akareka kuba yashatisha Teresa ese ubona kiramani we nukuna funga amarwi ndetse nukuna funga umutwe mubona yamwemerera kuba yabireka gaterereyo guys biragoye ko kiramani yakorera iryo kosa ryo kuba yaterera agati mu ryinyo akareka kujya gushaka uwo muntu papa we yirirwa ashakisha umunsi ku munsi ese kiramani amaze kumumena kumubona yamuzanira papa we ese kiramani amaze kubona Teresa yarangira papa watuye cyangwa se yabirekera rimwe guys rero wowe urabizi ko filimi yacu banga amaze gufata indi ntera mama kiramani we asigaye yigunga nagaze ikintu cy'umugabo yabaye ndetse na papa kiramani nawe asigaye yishwa n'ubwoba akagahinda kakamwica ndetse akigunga cyane kandi ari umuntu w'umugabo ufite urugo papa kiramani asigaye arumva izina rya Teresa asigaye abona isura ya Teresa akamera nk'umuntu uguye mu mazi ese ubona bizamunyura ese ubona papa kiramani kuri ino nshuro azahirwa ese ubona papa kiramani kuri ino nshuro inzira yanyuzemo izapfa kumuhira reka dutegereze episode ikurikira filimi yacu ibanga wowe icyo ngusaba ni ukugira ngo nubure kuri episode ari yose ya filimi yacu ibanga ziba zirushaho no kuri Vinke Empire kandi murabizi ukuntu mbakunda cyane ku muntu uwo ari we wese w'umunyamuryango wa Vinke Empire ndamushimira ni umuntu w'intwari kandi nawe utarakora subscribe no kuri Vinke Empire akaba aribwo bwa mbere waba uhageze icyo ngusaba ni ukugira ngo ube wakora subscribe maze dukomeze tugendane mu bindi bikorwa byose tuba turimo gukora umunsi ku munsi Jojo agahinda karamwishe Teresa nawe ntagaze umuriro yirahuriyeho Gahima nawe ntagaze amakosa yakoze igihe bizamugaruka ko bizaba ari bibi ndetse na Nyambo na Niyori nabo urukundo rwabo nago tuzi ko rwaramba mu gihe Ive akibakurikirana mu gihe Ive akibagenda inyuma Ive turabizi ko umugambi afite ni ukuba yatandukanya Niyori na Nyambo kandi turi kubona ko Jojo nono yatangiye kuba yakemanga Ive ko yaba gifitiye Nyambo urukundo ese mubona Ive amaze kubona ahantu hapfumurira kuri Nyambo mubona atahita nono hamushimuta ese ubona Niyori namara kwitambika mu nzira za Ive mubona no gupfa atazapfa turabiza uburyo Ive afuhira Nyambo ndetse byahatari nubwo atabyerekana turabiza uburyo Ive akunda Nyambo ese ubona Nyambo we namara kuba yatandukana na Niyori ubona yakundana na Ive turabiza uburyo Nyambo yemera Niyori bizatanje kandi turabiza ko urukundo rwabo ari nta makemwa turabiza uburyo bakundana kara urukundo rw'ukuri ndetse urukundo rumeze neza ese guys wowe ubona Niyori yemera guhara agatandukana na Nyambo burundu ese ubona Nyambo we yemera guhara Niyori akamusiga agatandukana nawe burundu guys rero turabiza ko ibi byose aba ari umupango umwe wa Ive wenyine turabizi ko Ive ari we apanze kano gakino ko kuba yatandukanya Niyori na Nyambo ese ubona bizamuhira ese iyo utekereje ko yagiye mu rukundo rwa Niyori na Nyambo akarujyamo hagati akabatandukanya Nyambo akamenya ko ari Ive wabikoze ese Ive urwo rukundo rwo yaba kirubonye ese Ive mubona yaba kikundanye na Nyambo n'amafuti yose aba ari kumukorera guys rero icyo ngusaba ni ukugira ngo nubure kuri episode ukurikira filimi yacu ibanga ndetse na BN Central yose ya filimi yacu ibanga murabizi ukuntu muri abanyamuryango ndetse murabizi ko ibikorwa byose tuba turukora umunsi ku munsi rimwe tuba turukorera guys rero wowe ngiye kukubaza ibibazo bikeye ubansubiza niba uri umunyamuryango wa filimi yacu ibanga ese guys ubona Nyambo na Niyori bemeye kuba bakundana bakora ubukwe
ndetse ubona urugo rwabo rwaramba mu gihe Ive nta mugore afite. Ese ubona amakosa bakoze yo kuba bakundanira mu maso ya Ive? Mubona bishoboka ko Ive yaharanyambo akamuharira ni yuri urundo? Ese ubona Ive izo mbaraga yazibona zo kuba yafata urukundo rwe rwo yakunze bwa mbere akaba yaruharira umuntu w'umunyacyaro ndetse umuntu batazi ndetse umuntu batanganya ngo n'ubushobozi? Ese ubona Ive iryo kose yari ko ryo kuba yareka nyambo akamuca mu myanya y'intoki? Guys rero turabizi ko Ive atabikora, turabizi ko Ive yakora buri kimwe cyose mpaka atsindira inyambo. Ese guys wowe kubona Jojo ndetse na Gahima na Dete barimo kugendera mu gatebo kamwe, ese ubona Jojo namara kumenya neza ko Gahima yamuciye inyuma ndetse akamuca inyuma kuri Dete, ese ubona filime ya Kibanga itazahita ifata indi ntera? Ese ubona Gahima azasobanurira iki Jojo mu gihe azaba yafatishwe? Ese guys mubona bishoboka ko Gahima yasobanura ibintu bikumvikana? Icyo ngusaba no kuba wakora subscribe no kuri Vincent Camp bundi zokomeza ukagenda muri zo bayeretse zose zabaze gukora umunsi ku munsi. Guys rero ndagusaba kugira ngo yatange ibitekerezo byawe bundi dukomeze tugendane mu bindi bikorwa byose biri guca hano kuri Vincent Camp. Kandi ku muntu wakoze subscribe ndamushimira, ni umuntu w'intwari yahisemo neza. Nagutindiye rero kongera duha kwenda episode kuri cya filime ya Kibanga. Ndabakunda cyane, muri abantu b'intwari.